Ntago byari byoroshye mu gufatira imwe mu mitungo ya kampani isanzwe yohereza abantu kujya kwiga mu mahanga ya United Scholars ikora hano mu mujyi wa Kigali kugira ngo harangizwe urubanza batsinzwemo na gahungu Lamberi ngo nyuma yuko agiye gushaka ibyangombwa byo kujya kwiga mu mahanga bagafata amafaranga ye nyamara ntahabwe ibikoresho ndetse n'ibyangombwa nkenerwa ngo ntabihabwe ibyo atumye yirukanwa mu Bushinwa shishi itabona nawe yagera ku butaka bw'u Rwanda kiyambaza ubutabera metre mwite nde Jean Paul umuhesha w'inkiko w'umwuga nibyagarukaho nyiri company yitwa niyo murinzi Ismail akaba ari nawe umuyobozi wayo CEO turi mu gikorwa cyo kurangiza urubanza United Scholars Center yatsinzwemo n'uwitwa Gahungu Lamberi ni imanze byiri urwa mbere rukaba ari Ercom 00885/2022 rukaba rwaraciwe n'urukiko rw'ubucuruzi urwa kabiri ni Ercom A 00/754/2020 na rwo rukaba rwaraciwe n'urukiko rukuru rw'ubucuruzi aho uwo turangiriza urubanza yitwa Gahungu Lamberi yatsinze United Scholars ayitsindira amafaranga anyuranye bitewe na serivisi bagombaga kumuha hanyuma izo serivisi ntibazimuye ahubwo bakamukorera igisa n'ubutekamutwe ku buryo izo serivisi yagombaga kubona atazibonye ahubwo yagiye aburabuzwa kugeza ubwo yoherezwe aho bamubwiraga ko yoherejwe ku ishuri ariko bikarangira yoherejwe mu bihugu byo hanze yagomba kujya kwiga ariko kaburi cyangwa na kimwe gituma yiga hanyuma akagaruka icyemezo rero cy'urukiko cyarasohotse ikitubesheje hano gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko akaba ariyo mpamvu tugeza kuri uyu munsi kugira ngo dufatire imitungo yabo kuko bahatiwe kwishyura ariko barabyanga hanyuma mu gihe bidakozwe ku neza bigomba gukorwa ku ngufu za leta ubwo yageragaho iyi company ya United Scholars ikorera yatunguwe no gusanga bamaze kumanura ibirango by'iyi company bamanika ibindi birango by'indi company mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso ibi ngibi hari abantu bita abanyamugini ko bakora abanyamugi rero mu mikorere yabo harimo icyo bita kujijisha no mu rukiko birakorwa no muri execution birakorwa niba officer ya United Scholars kabikoreye mu myaka 1, 2, 3, 4 ikaza guhinduka ruko harimo kubahirizwa icyemezo cy'urukiko ikablandingwa mu bundi buryo ibyo amategeko afite uko abiteganya uzagira ikibazo tuzajya mu rukiko rufite uko ruzabisobanura nta kibazo gihari ko nyiri company atarimo kubasha kuboneka bwo ntagashobora kugaragaza ko ibyatwawe bifite agaciro k'ibyiza nta kibazo ibyatwaye birabarurwa bigakorerwa urutonde iyo agize ikibazo agiraho ikibazo nabyo bifite uko amategeko abiteganya nta kibazo gihari abakozi be barahari niba byemera turabibara bahari niba tabyemera turabibara twenyine itegeko rifite uko ribiteganya nta kibazo gihari akigera muri office imbere ndetse n'inzego z'umutekano akabisobanurira bamwe mu bakobwa bakoramo n'agasuzuguro kenshi bagize bati musohoke gato tubanze dufata kuka bitije aho kumwebwe buri sharara muri salo hanyuma tubari bintu none aho mbere yawe nta kibazo tuzatusohoka nubwo aba bakobwa babanje kwikanyiza ndetse bakananga ko ibikoresho bifatirwa mu gihe hari arimo gushyirwa mu bikorwa ibyemezo by'urukiko byabaye ngombwa ko bigira iruhande ubundi abasore b'ibigango batangira kurunda ibintu hanze birimo intebe utubati amamashini ndetse n'ibindi bitandukanye ubwo hagerwaga kuri biro ya niyo mwungeri Ismail we muyobozi mukuru wa company ya United Scholars birinze gutanga imfunguzo biba ngombwa ko hicwa inzugi ubundi bimwe mu bikoresho byari mu office nabyo birafatirwa ese kuba habanje kwicwa urugi kandi inzu yakorerwagamo ari inkodeshanyo nyiri inzu yaba bihomberamo Maître Mwitende Jean Paul nibyo asobanura amategeko afite uko abiteganya uwanze kurangiza urubanza ku neza ibijyanye byose no kurangiza urubanza arabyirengera no kuvuga ngo ibikorwa biri bukorwe hano n'amafaranga ari bukoreshwe yose ikigo kirimo kurangirizwaho urubanza kigomba kuyishyura yose atavuyeho na rimwe ntashobora kwinangira nta muntu winangira ku mategeko nta unanirana imbere y'amategeko ku murongo wa telefone twifuje kuvugana na niyo murinzi Ismail dusanga telefone itari ku murongo
tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyabusubiza mu gihe bamwe mu bakozi bakora muri iyi kampani ya United Scholars babashimangiraga ko inkuru niramuka igiye ahagaragara baziyambazi y'ubutabera bamwe mu baturage ntibahwemye kugaragaza ko ngo kampani nk'iza bari z'abateka mutwe ngo kuko bacucura abanyeshuri bashaka kujya kwiga mu mahanga ngo bamara kubarya imitungo yabo ubundi bakabangaza ibyo basaba ko inzego zitandukanye zakagombye guhagurukira iki kibazo cy'amakampani ashingwa avuga ko agiye gufasha abashaka kwiga mu mahanga kandi agamije kubacuza. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Ni kuri wa gatatu nibwo urugaga mpuzamahanga Women in News rwaguye bamwe mu bagore bakora umwuga w'itangazamakuru mu Rwanda. Hakaba hari hagamijwe kureba igituma aba bagore bakora umwuga badatera imbere. Umwe mu bitabiriye ibi biganiro agaragaza ko kuri ubu ngubu hari intambwe imaze kuba yaterwa. Nitwa Emma Maria Umurerwa, nk'abandi umuyobozi w'ikinyamakuru cyitwa Iriba News.rw. Amahugurwa nk'aya ngaya abari ingenzi cyane ko aya ngaya ari no ku rwego mpuzamahanga. Twari dusanzwe tumenyereye amahugurwa dukoreshwa n'ibigo cyangwa se minisiteri ifite itangazamakuru mu nshingano, ariko amahugurwa nk'aya ngaya ari ku rwego mpuzamahanga, icyo dufasha ni ugusharinga experience. Umunyamakuru w'umugore mu Rwanda uyu munsi navuga ko mu myaka yashize twari imbarwa, twari bakeya. Ko kuba bakeya byanatumaga n'abahuye n'ibibazo nk'ibyo ngibyo byihohoterwa baceceka cyangwa se bakigunga. Ariko uyu munsi turi benshi, tumaze kuba benshi kandi dufite n'imiryango itandukanye duhuriramo, ku buryo icyo kintu cyo guceceka, icyo kintu cyo kumva ko uri izore uri wenyine nta kikiriho. Uyu munsi murabona abagore b'abanyamakuru b'abanyarwandakazi bashinga ibinyamakuru, afite ibinyamakuru bikomeye, bashinga ama YouTube channels akomeye abasha gukompeta ku isoko n'abasaza babo b'abagabo. Ni ukuvuga ngo umunyamakuru w'umugore w'umunyarwandakazi uyu munsi yubaho. Umuyobozi wa Women News muri Afrika Jeanne Godi avuga ko kuri ubu ngubu bikiri ikibazo mu bakora uyu mwuga w'itangazamakuru. We do not have enough women in the top of media organization, starting at board levels. Uhereye mu nzego zo hejuru z'itangazamakuru akenshi abayobozi aba ari abagabo, kandi usanga niba ufata ibyemezo ubwo urabyumva ko ibyemezo byose byafashwe n'abagabo kandi mufatirwa ibyemezo harimo n'abagore. Gusa impamvu yo gutegura aya mahugurwa ni uko twe twitezemo umusaruro. Peacemaker Mungira Mihigo, umuyobozi ushinzwe politiki y'itangazamakuru muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu muri Minaroc, navuga ko kuri ubu ari byinshi byo kwishimirwa ku bagore bakora umwuga w'itangazamakuru mu Rwanda. Murakoze. Nk'uko mubizi u Rwanda rugeze ahashimisha ugereranyije n'uko mbere byari bimeze mu myaka 28 ishize mu rwego rw'itangazamakuru. Ugereranyije n'uko mu myaka ishize byari bimeze, wasangaga umwuga w'itangazamakuru wihariwe n'abagabo. Wagera no mu mashuri yigisha umwuga w'itangazamakuru ugasanga n'abagore ni bakeya. Ariko noneho kubera politiki y'igihugu nk'uko mubizi iteza imbere ubwuzuzanye bw'abagabo n'abagore mu iterambere ry'igihugu, yahaye umwanya ukwiye abanyarwanda bose ndetse umugore by'umwihariko, n'itangazamakuru nirwo rugendo ryatangiye mu gukangura abagore bakora umwuga w'itangazamakuru, abashaka kuwukora kugira ngo bumve ko bashoboye. Ngo ubukangurambaga bwarakozwe, bamwe baratinyuka, abavuye mu ishuri ryigisha itangazamakuru bakagira umurava ndetse n'ubwitange ndetse n'ubutwari bwo kujya gukora umwuga w'itangazamakuru nk'uko ari umwuga utahariwe gusa abagabo. Ibyo twabibonye mu mibare yagiye yiyongera mu bitangazamakuru bitandukanye. Nyuma y'imyaka rero 28 irenga tuvuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, nibwo urugendo rukiri rurerure ubona hari intera yagezweho. Ni mu gihe kuri ubu ibyegeranyo biheruka kuba byasohoka bigaragaza yuko ibitangazamakuru bisaga 13 mu Rwanda biyobowe n'abagore. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.
sinzi ukuntu bigaragara ari abagabo baragowe n'abagore bamwe baragowe umugabo akaba afite ifaranga rya ku ikofi akagenda akajya gushaka umugore wo hirya umugore agakomeza akaruhira muri urwo rugo akanaruhira ahubwo ejo byajya kwera umugabo akaza ati sohoka mwa kanamwiruka warukoreye umugabo yirirwa muri abo bagore tewe nyikigo n'uburiganije ngora gusigaye gutika ngora kwibwira ati sasa twarebwe bwe yabagoye yari wese umugabo yamu usihura gateka benda bigira hari ibintu ugute bitaba se ubabwe ntibanda ukanye riba abagabo bacu bahuze cyabaye cyamba kibiranye damu menshi cyane bina abenshi iyo bari kurwana abagore benshi nibo babyaturutse kubisanga bari mu bari basi yataho umugabo yamubwira ati bite ko wari wabuze ibiki yamubwira kabiri umugore akaba aramufashe kubera n'inzu ubuyobozi bukwiye kubegera ukajya babigisha abantu bameze nk'abo ngabo bagakeburwa kesha barafite imitungo urasanga ari abana bafite imitungo n'ababyeyi kubera ko hano isambu yaguraga 500,600 none ikibanza kimwe cyagura 5,000,000 urumva rero byarazamutse cyane ku buryo umwana avuga ati naho umunani wanjye umushiki w'umuntu avuga ati narashatse ariko ntabwo bampaye umunani wacu n'utwo rero tunyuzamo n'utuntu tushingiye ku mutungo kenshi nibyo barimo bapfa mu miryango nicyo ngiye turimo tubona hanyuma rero icyo turimo tubafasha icya mbere turakangurira abana badasanzwe bagasezerana icyo ni kimwe cyabafasha kandi turabandikaho ubutaka bwabo kugira ngo bivemo bazungure nyine nyine ubutaka mwandikweho icyaka turi no kubasura nk'uko tugiye kubasura muri inteko